Oh yes, twagiye kubashimira mwese dukomeza kubana kuri The Drum Africa TV. Turagushimiye cyane wowe ufunguye iyi video. Nimba utarakora subscribe, kandi subscribe ubundi inkuru nyinshi zizaze zigenda zikugeraho umunsi kundi inkuru ziba zigiye zigezweho muri rusange. Jyewe muri kumva ni Mugisha Emmy Calvin. Reka natinze tugaruke ku nkuru yacu tugiye kugarukaho muri rusange. Iyo ni inkuru ya umukinnyi w'ikipe ya APR Fc ndetse n'ikipe y'igihugu Amavubi ni Niyonzima wasezeranye imbere y'amategeko na mushambokazi Belyse biyemeza kuzabona akaramata. Abangabo mu minsi yashize nibwo bahamije iby'urukundo rwabo nyuma y'uko bari bamaze umwaka umurengaho gato bari mu rukundo. Uyu Niyonzima Olivier Sefu byagiye bivugwa cyane ko azahita ashyira mu rugo se cyangwa se mu yamvugo y'iki gihe ko agiye gushyira mu mago Belyse bari bamaze uwo mwaka nababwiraga bakundana. Kuri ubu ngubu rero bakaba bamaze kwemeza iby'urukundo rwabo imbere y'amategeko, aho bamaze gusezerana kuri uyu wa gatatu tariki ya 26 Kanama mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo. Aba bombi rero bakaba bagiye kubana akaramata. Biteganyijwe yuko kandi ku itariki ya 6 Nzeri 2022 aribwo bazakora ubukwe ndetse bagasezerana n'imbere y'Imana muri rusange. Niyonzima Olivier Sefu ndetse n'umugore we mushambokazi Belyse muri rusange. Uyu mukinnyi wamenyekanye mu ikipe ya Rayon Sports Niyonzima Olivier Sefu ndetse n'ikipe y'igihugu Amavubi kuri ubu ukina mu ikipe ya APR Fc mu minsi ishize aherutse kuganira n'ikinyamakuru Isimbi cyandika hano mu Rwanda, aho yagitangaje yuko impamvu Belyse yamuhisemo ni uko yasanze ari we mukobwa bahuza cyane inyuma yo kubana yo kumenyana. Yasanze bahuza mu bintu byinshi ngo bigiye bitandukanye, ndetse akaba ari nacyo cyatumye afata icyemezo cy'uko bashobora no kubana akaramata, ndetse yaje no kubisaba Belyse nawe ntiyatinzamo ahita abimwemerera, dore yuko bari bamaze igihe cy'umwaka umwe n'igice babana nk'uko twari twabibabwiye haruguru. Twavuga rero uru rugo rwa Niyonzima Olivier Sefu Imana izaruwemo, kandi tubifurije amahirwe masa. Tuvuye kuri Niyonzima Olivier Sefu, reka tunyarukiye mu ikipe ya Rayon Sports. Mu ikipe ya Rayon Sports nta bindi birimo kuvugwamo, ni umusore myugariro w'umunyarwanda Kayumba Soter. Kayumba Soter bivugwa ko yamaze kumvikana n'iyo kipe ya Rayon Sports nyuma y'uko hagiye havugwa byinshi cyane ko uyu musore yaba agiye gutandukana n'iyo kipe, ariko kuri ubu ngubu ahamya yuko ibiganiro bye n'ikipe ya Rayon Sports ngo byagenze neza, ndetse akaba ashobora no kuzakina umwaka utaha w'imikino muri rusange. Tukiri muri iyo kipe ya Rayon Sports, hari amakuru benshi bazindutse bumva yuko umuganga w'iyo kipe se cyangwa uzwi cyane nka Papa Kwinca, umuhanzi kazi w'umunyarwanda nta wundi ni Mugemana Charles, yavugaga yuko yamaze gutandukana n'ikipe ya Rayon Sports nyuma y'imyaka 25 ari umuganga w'iyo kipe ya Rayon Sports. Kuri ubu ngubu rero Papa Kwinca yamaze guhakana ayo makuru, avuga yuko ibyo byose ari ibihuha. Nk'uko tubikesha ikinyamakuru Isimbi yababwiye yuko we ayo makuru nawe yabyutse ayumva, benshi babimubaza ati ase nibyo koko bamaze gutandukana ngo n'ikipe ya Rayon Sports, nawe kubera ko ntabyo ngo yari azi akomeje ababaza avuga ati ese ubundi biri kuva he, ko njye ntabyo nzi, njyewe nzi ko ndi umukozi wa Rayon Sports. Benshi bavuga yuko ngo umutoza Gibu Kasa ngo yaba atifuza gukorana na Mugemana, ariko ibi byose bikaba byaje guhakanwa n'uyu nguyu nyirubwite Mugemana ubwo yaganiraga n'icyo kinyamakuru Isimbi nyuma y'imyaka 25. Rero ni nawe umaze igihe kirekire mu ikipe ya Rayon Sports, ubu ngubu ukiri umukozi wayo utarigeze avamo na rimwe. Ni ukuvuga ngo yageze mu ikipe ya Rayon Sports nk'uko byumvikana 1995, aho ngo yaje gukora imyaka 9 yose adahembwa. Ubwo umushahara we wa mbere mu ikipe ya Rayon Sports ngo yawufashe mu mwaka wa 2004, ariko kuri ubu ngubu akaba ari umukozi uhe
guhembwa, urumva bisaba urundi rukundo ruhagije nyuma kumara mu ikipe iyo myaka yose ndetse no kwihangana mu ikipe ya Rayon Sport ntago biba byoroshye ngira ngo benshi cyane murabizi. Reka dusoreze aha ngaha amakuru yacu, dugushime cyane wowe twakomeje kubana, bakora subscribe ubundi tuzaza tubana umunsi kundi. Njyewe yari Mugisha Emmy Calvin.